Hello everyone, nanjye kuba ikaze ku rubuga rwacu rwa Time Online, njye muri kumwe musamazina yanjye ni Iolizengera Aline. Mbere ya byose maje gushimira abantu mudukurikira, abantu muduha ibitekerezo, mudatugira inama, ndabashimiye cyane. Kandi nawe utarakora subscribe, kora subscribe uyu munsi kugira ngo utazagicirwa n'ibyo tubategurira bya buri munsi. Ni karibu rero mu gikoni tubashe kurebera hamwe isomo tubafitiye by'uyu munsi. Uyu munsi mu gikoni tugiye kurebera hamwe uburyo bworoshye ushobora kuba wategura lasagna mu rugo iwawe. Iri funguro ushobora kuba warifata saa sita cyangwa se nimugoroba. Komeza rero urebe video yose kugira ngo urusheho gusobanukirwa uburyo bworoshye ushobora kuba wakwitegurira lasagna mu rugo iwawe. Hano rero dufite igikombe kimwe cy'ifarini. Ndongeramo iki agace kakayiko gato ya kisukari, nongeremo n'ibiyiko bitatu by'amavuta y'ubuto. Niba ukunda umunyu aho gushyiramo isukari, ushobora kubashyiramo umunyu cyangwa se ugashyiramo akunyu gake n'agasukari gakeya. Turavangisha intoki twifashisha n'amazi. Amazi ugenda ushyiramo make makeya kugeza ubona igipondo cyawe kimaze kumera neza, gifashe, gikomeye. Hano rero urabibona ko igipondo cyacu cyamaze kumera neza. Tugiye gusigaho amavuta hejuru ndetse no ku mpande kugira ngo igipondo cyacu kizaza gufata mu isorori. Icyo dukurikizaho rero ni ugupfundikira tugategereza iminota 30. Nyuma y'iminota 30 rero igipondo cyacu cyatunganye, ubu kimeze neza. Tugiye gukurikizaho n'ibikurikiraho. Gusa rero nyuma y'aya minota 30 tugiye kongera duponde cya gipondo cyacu umwanya mutoya. Niturangiza turagenda ducamo ibice bingana. Ndakuramo ibice bitanu. Noneho komeza ukurikire urebe uko tugiye kubitegura. Uvuga ngo turasa n'abari gukora urupapuro rwa capati, dusa n'abakora uruziga. Ndabizi uruziga ruragora kurukora, ariko utanarukoze neza nabyo ntacyo bitwaye, ntibijya kubuza guteka. Hano rero uruziga rwacu twamaze kurutunganya neza. Turashyira amavuta makeya ku ipanu. Niturangiza dushyiremo rwa rupapuro rwacu rwa capati tumaze gutegura. Ni uvuga ngo n'ibindi byose niko ugomba kuba wabiteguye, warangiza ukajya ubinyuza ku ipanu. Ariko ntago ukeneye kubihisha, nibura amasegonda 30 arahagije kuba rumaze kumuka neza. Hano rero mu isafuriya yacu dushyizemo utuvuta dukeya, tugiye kongeramo tungurusumu. Turifashisha n'ikimamiyo. Tungurusumu rero zimaze kumera neza, twongeyemo ibitunguru. Hanyuma rero turongeramo karoti. Izi karoti ugomba kuba wazikase ari ntoya cyane. Nitangira twongeremo ibigori bitogosheje. Tubifashisha rero ikimamiyo tubivange neza. Dukurikizemo pavuro. Nashyizemo pavuro z'umutuku, icyatsi ndetse n'umuhondo. Utazifite zose nta kibazo, wakoresha izo ufite. Hano rero turavanga neza, niturangiza dupfundikire tubihereze umwanya kugira ngo bishye neza. Hano rero
byamaze kumera neza tugiye kongeramo n'ibirungo. Dashyiramo umunyu, shyiremo urusenda rw'umutuku ruseye, shyiremo n'ikindi kirungo cya black pepper. Nuvuga ngo mu gihe udafite bino birungo ushobora kwifashisha ibirungo ufite usanzwe ukoresha nabyo nta kibazo. Ahasigaye rero turavanga neza, niturangiza twongere dupfundikire kugira ngo ibirungo byacu byivange neza n'imboga zacu. Icyo dukurikizaho rero turongera dupfundikire dutegereze ko byivanga neza. Hano rero byatunganye, bimeze neza, byamaze gutungana nta kibazo. Komeza ukurikirane kugira ngo uze kurushaho gusobanukirwa. Hano rero dufite ibyo tugiye kwifashisha mu gutegura lasagna yacu: isosi y'umweru, isosi y'inyanya, ibyo tumaze gukaranga ndetse na cheese. Ibi ni byo tugiye kwifashisha mu gutegura lasagna yacu. Hano ku ipani icyo tugiye gukurikizaho, turasigaho amavuta make y'ubuto. Turasiga hose, ku mpande zose. Niturangiza za capati twagiye twumutsa n'izo tugiye kwifashisha, dushyireho ya sosi y'inyanya. Abatarabonye, abashaka kumenya uko iyi sosi itegurwa, urebe mu mavideo narabyerekanye. Twongeremo bya bindi twamaze gutegura byose. Iyi lasagna rero ikoze mu mboga, nuvuga ngo ushobora no kuba hari niyo wakora ugashyiramo inyama bitewe n'ubushake bwawe. Turongeramo ya white sauce. Iyi white sauce nayo ushaka kumenya uko itegurwa, video nayo irahari ku rubuga rwacu, wayireba uko nayo itegurwa. Niturangiza dushyireho cheese. Niturangiza turashyiraho urundi rupapuro, twongere dushyireho ya sosi yacu y'inyanya, tuyinyanyagizeho hose ku mpande. Mbese hano turakomeza dukora nk'ibyo twakoze mbere. Dushyireho za mboga zacu twamaze guteka mbere, dushyire tunyanyagize hose, dusanze hose. Dutangiza dushyireho ya white sauce yacu, nayo tushyire ku mpande zose. Niturangiza dushyireho cheese. Ni ukuvuga ngo ubu ni bwo buryo tugiye kubanza kubitegura. Nk'uko twabigenje bwa mbere, iyi niyo ya nyuma. Turashyiraho ya sosi yacu y'inyanya, tuyisanzeho hose. Turangiza dushyireho za mboga zacu twatetse. Nuvuga ngo za capati zacu zose uko ari eshanu twazigerekeranyije. Ahangaha dukora uburyo nakomeje kubereka. Hano tumaze gushyiraho imboga zacu twateguye, dushyiye gushyiraho white sauce. Nayo nababwiye ko wareba uko itegurwa ku rubuga irahari. Niturangiza dushyireho na cheese. Icyo tujye gukurikizaho ni ugupfundikira neza
tugatereka ku muriro ukagabanya umuriro kugeza hasi cyane asigaye gateka iminota 20 ku muriro muke. Hano rero ni nyuma ya ya minota 20 urabona ko cheese yakwirakiye ahantu hose. Lasagne yacu irahiye iratunganye imeze neza ni nako iryoshye. Nuvuga ngo nk'uko abantu mwibaza se ubu ntibyashirira iyo minota 20 yose wibuke ko twabanje gusigaho utuvuta tw'ubuto hasi kandi ikindi twatekeye ku muriro wo hasi cyane ku buryo bitagira ute bitashirira. Hano ndagira ngo mbereke uburyo itashiririye urabona ko mu isafuriya yacu hasi nta gushirira guhari. Uvuga ngo ni umuriro muke twatekeyeho. Ndabibutsa rero gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo mutazajya mucikwa n'ibyo tubategurira bya buri munsi bijyanye no kwihugurira mu guteka n'ibindi byinshi muzajya musanga ku rubuga rwacu. Nuko rero video yacu y'uyu munsi irangiye, nuko wategura lasagne yawe mu rugo ku buryo bworoshye cyane. Mwakoze rero kubana nanjye. Naho ubutaha mu zindi video. Bye.